Kandi ubundi abagore nibo baba bafite inshingano zirenga 10 kugira ngo urugo rube ruhagaze neza. Mwese papa, ko nabajije mama ngo umugore agira inshingano zingahe, akambwira ngo umugore agira inshingano ebyiri gusa. Izihe? Bwa mbere niyo guturisha umugabo mu gihe yasaze, bwa kabiri niyo kumusaza mu gihe yiturije. Sinzi ikibazo mufite. Ni gute umuhungu aza kugutereta, yarangiza akaza kandi ubizi neza ko uwo muhungu afite abandi bakobwa bakundana, wowe ugakomeza ukamwemerera? Warata papa arababeshya. Umuhungu naza kuguteta akubwira ko nta wundi mukunzi ufite, ntuzabyemere, kuko ntabwo wakwemera kwivuriza mu bitaro bidafite umurwayi n'umwe.